ukorera iyihe mana wa mugabo mana yanjye yahe yanjye ijambo yubahwe yego ni inshuti yanjye yego namucyahanye uburakari n'ifuhe ryinshi ku bintu azi neza ko ariyo mitego akunda kugwamo bamutega imibashikano y'amawuwa amakadadashinga kumwiyoberanyaho ngo baramusaba imbabazi ari imipanga iri aho ngaho idashinga nicyo cyankomerekeje kuko nzi neza ko iyo avuzwe nabi bingiraho ingaruka ndabizi niyo mpamvu simwanga mubanza afite sindimo sinzanabamo reka musubize mu ijambo rimwe rivuga ngo inama ze nazigumanire zigirira umumaro urugo rwe umukobwa wari ugiye kumbenga kubera ko nataye ekiribure kuri kamera cyangwa kuri social media ambenge etaje nari ntangiye kuzamura ihagarare imishinga nari ndimo istopingire aho ngaho abantu baraza kubyibuka hari n'ikindi mwakoze asoza avuga ko nubwo ingurube ari indya byose ariko itarya igikeri Pascal ntekereza ko uru rufunguzo abaye atararufataho Imana impane ariko urw'inzu ye ntago nduzi genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire yego reka tutangire tubasuhuza abantu badukurikira umunsi ku munsi muri mu bice bitandukanye nizere ko Imana ikomeze kubarinda mu byo muri gukora byose abari hirya no hino Imana ihire imirimo y'amaboko yanyu cyangwa se yo mwerekejeho amaboko abatameze neza namwe Imana baremera amashimwe turagarutse turi kumwe na profete cyangwa se umuvuga butumwa cyangwa se umukozi w'Imana Nibishaka Yesu ashimwe ahimbazwe Kristo umeze neza turashima Imana wambaye neza murakoze wambaye neza rwose hari umuryo bavuga ngo kwambara neza hari abazimu byica harimo abazimu bo kusuzugurwa bo kugira ute abo rwose warabakandagiye ntago namenye imyambaro yica abazimu no kwambara neza ntago mbizi jewe ni wowe mbyumvanye n'utwo duteremenge nkumva ariko ijambo ryarambwiye ngo wirata yirate ko afite Kristo nta gusa byonyine ko abadayimoni ntago batinya uko wambaye ahubwo batinya uko wasenze n'imbuto zawe nicyo kintu nabonye dayimoni zitinya dayimoni atinya amasengesho atinya imbuto atinya urukundo atinya agakiza nta ibyo waba wambaye ibyo ari byo byose niyo waba wambaye umwambaro wa efode yego ntago ba abadayimoni rero bakwatatse cyangwa baguteye uhangana nabo gute jewe Theogene bura tekinike ya mbere ni ukumenya icyabazanye yego hari abadayimoni ba mayibobo bamena imbabura bamena itasi batwika televiziyo radiyo igashya bakaguhamagara bati Samu umwana wawe akubise undi buye ku ishuri abo ni abadayimoni b'inzererezi dayimoni originali hari uwo wihamagarira ako kantu hari uwutezwa n'abantu dayimoni igihe biterwa n'ubwoko bwa dayimoni iyo wamwihamagariye nyine uhama hamwe uwo ni wowe umwiyirukanira nta wundi muntu umugufasha yego ari igihe kiba kigera nawe ukumva ko ushobora kuba wagiye kure y'Imana cyangwa wataniye nta muntu bitabaho ko mu minsi ishize Eliya yatumweho na Yezebeli aramubwira ati uyu munsi abahanuzi banjye wishe nintaguhwanya nabo Imana zanjye zibimpore ndetse bikabije buriya igare se agacaho nta muntu udacogora nazagira umuntu ukubeshya yego nta muntu udacogora ariko byose tubifashwamo no gusenga then gucogora ukamenya ko wacogoye nicyo gisubizo cyo gusubira ku rufatiro yego umaze iminsi uragarutse rero wa mugabo we ku muhanda ntago ngarutse kuko ntawe nje kureba
ntabwo ngarutse kuko nta muntu nje kureba hano. Impamvu mvuga ngo uragarutse nuko wongeye kuza muri social media cyane ku mitwe y'ibinyamakuru. Hari ukuntu umuntu avuga ngo ni uri kuri page ya mbere. Simbizi ubwo mwebwe nk'abanyamakuru nimwe mufite uko mubimanaginga, ariko njye ntago mbizi. Kugaruka muri social media wagarutsemo cyane cyane ubundi abantu bari basanzwe n'ubundi bagukurikira ku iriba ry'abera, uhanyuza ubutumwa bwiza. Umunsi ishize wongeye gusohora ubuhanuzi buremereye. Ntago mbizerega. Mwasanze bufite ibiro bingahe? Buraremereye. Harimo uko abantu bagiye gupfa, harimo n'ibintu bikomakomeye. Ubundi umwanzi w'umuntu niwe umenya ibyo undi yavuze, ariko umukunzi w'umuntu ntabwo ajya apfa kumenya ibyo undi yavuze. Ubundi Theogene niba nahanuye, umwanzi wanjye akumva ibyo nahanuye, agakomeza kubiririmba, afite icyo agamije. Ntekereza ko ariyo mpamvu uvuze ngo buraremereye, ariko nta kiremereye kirimo, kuko nta muntu nigeze mpura nawe atakavuga ko bwamuvunnye umugongo cyangwa ibitugu. Abavuga ko warengereye. Bande? Bande. Biravugwa. Bande. Biravugwa n'aba bantu bose bari hano barabizi. Abakozi b'Imana bagenzi bawe. Nizere ko atari cyo umpamagariye. Ntago ari cyo nguhamagare tugiye kuganira. Urakoze. Ariko ndibuze n'ubundi turibuze kuganira. Ese kubona wongeye kuvuga muri social media, bamwe bati biri mu bintu n'ubundi byigeze bikujyana no mu nkiko. Ntabwo ushobora kuba wagira amakenga ko wasubira hariya hantu. Ariko ubundi abo ni bande? Ntababivuga bagenekereje cyane cyane ko wenda bakurikiye urubanza rwawe, bumvisha imyanzuro yavuyemo, bati bavuze ko utazasubira kuri social media. Ntago Theogene Nibishaka, ntago ndi umwanda mu gihugu cyanjye. Aho kugira ngo nzagwe imahanga njye gusebereza igihugu inyuma y'imbibi zacyo, nzatanga igitekerezo cyanjye mu gihugu cyanjye, nintana itegeko ari ryo mubyeyi wanjye rizangorora. Ntago njye ndi impunzi y'inyarwanda mu Rwanda. Ndi umunyarwanda ufite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cye nk'umunyarwanda, ariko kitabangamiye rubanda. Bati nibishaka ubuhanuzi bwe nibwo, ariko azashaka umubyeyi wo mu mwuka kugira ngo ajye amubwira igihe cyo kubutambutsa. Ishyari ryanyu rero rizanabica. Ntago nigeze mpanura ubuhanuzi buruta ubwa Mikaya cyangwa ubwa Yeremiya cyangwa ubwa Yesaya. Ndi uruhinja mu mwuka. Umwanzi wanjye niwe usesengura ibyo navuze. Umukunzi wanjye ntago afite umwanya wabyo. Kubera icyo uhanura ibyago gusa n'impfu. Ariko icyo kibazo ubundi ukimbaza nkandi. Ndi kubariza abantu ngewe ntago Bande ninde wakuntumye. Ndi kubariza abantu badukurikiyemo hano. Amanura iby'impfu. Bati kuki nibishaka atabwiriza abantu inzira nziza bajyana ku Mana. Uzabambarize kuki kubera iki cyasohotse mu kanwa kanjye. Aricyo kiba impamvu yo gusesengura. Ntabwo ari bo bakira baje bavuga ngo ntagire uwongera kuzamura inzu mu mujyi wa Kigali, ko n'izihari zigiye gusenyuka. Babanze bagira inama abo ngabo. Theogene ningira ibyago ngapfa, mama azandirira kuko azababuza umwana we. Igihugu kizumve ko kibuze uwakirwanirira mu gihe byaba bibaye ngombwa. Nta gihugu gitera imbere gipfusha, igihugu gitera imbere iyo kibyara. Mvuga ijambo rikomeye ritari ngombwa.
wateguye jenoside yo kurimbura igice kimwe cy'Abanyarwanda ndetse ikanashirwa mu bikorwa ntago yabigezeho. Twarashibutse tugaba amashami turahari. Uyu munsi u Rwanda ruvugwa nabi, ni igihugu kingana gute ku ikarita? Iyo wumva imbogo yabira muri Kongo ko ivubi ryayirumye, urumva birakwiye birangana. Reka noneho mba umunyepolitiki, iyo Kongo itaka ikavuza induru ngo u Rwanda rwaduteye, u Rwanda rufite ingengo y'imari yatera Kongo? Teogene ndi muntu ki uhora utuma musakuza? kubera ko wamenyekanye. Nibibanyure rero, niba bitabanyure mukoresha izindi tekinike zituma mumenyekana, kuko wazanye igazeti ya leta y'amategeko y'umuhanda, harimo icyapa ndanga, harimo ikiburira, harimo zebra crossing, yego, harimo umurongo urombereje, hariho n'ucagaguye ugwesha uburenganzira bwo kudepasa naho ugomba kugenda gake, kandi hari itara rya kamenabihu, hari n'irireba ku ruhande, hari n'irireba imbere. Ibyo byose ni ibiranga ikinyabiziga n'amategeko y'umuhanda. Yego. Ariko nushaka kudepasa aho bitemewe, kubera ko umuntu ubona yagusize, ukubaka fondasiyo yo kumusenya, nta muntu ukirana n'umunyamugisha ngo azamushobore. Bwana, reka mpite mbizaho neza ntanyuze ku ruhande. Hari ikiganiro rero nakiriye mu inshuti yawe, umusangirangendo yawe, umukozi w'Imana, mugenzi wawe. Ongeraho ngo magara yawe ntunsige. Yego, soma mbike. Imana irahari. Soma mbike wawe, umusangirangendo wawe, inshuti yawe yakadasohoka. Yakoze ikiganiro we yise, yaravuze ngo ntabwo Imana yantumye, nta kindi ndi kugira inama, ndi gucyaha inshuti yanjye. Nacyashye mu gikari ntiyumva, 1 2 3. None ubwo aguteje iki? Harya iyo bavuze ngo uzamwegere, narabimubajije, niyanga Mutesi itorero, niyanga Mutesi nibyo murabyumva mwebwe mwasomye bijya kundusha. Mu kiganiro twakoranye waracyumvise? Naracyumvise. Yakugiriye inama, kugiye gushyira mu bikorwa inama ze? Yarakoze. Yagize neza. Umushimiye ubikuye ku mutima cyangwa biri ku munwa? Imana irahari ngo warakoze ku nama zawe, agiye kuzikurikiza. Reka mbabwire wamfasha nk'umunyamakuru ufite experience muri YouTube, ukansobanurira showbiz icyo ari cyo? Showbiz rero ni nzi ko ari uburyo bubaho, impamvu babyita showbiz ni uburyo buri mu itangazamakuru bwo gutanga amakuru ashimisha abantu, harimo n'ubucuruzi, ariko atari mu urwango, atari mu rundi rwango rwihisha inyuma. Ni show business. Niyo show business. Ubundi ni show business. Ntago ndaba umu YouTuber uri kuri standard runaka. Uko bwije uko bukeye ngenda mfunguka amaso ndeba. Yego. Teogene Nibishaka ntago nje gusubiza Pascal, kandi mumbabarire munyumve, nawe atuze aryama asinzire, wamwumvise agubwe neza. Ukina no guhaga abakina n'umuyaga, kuko inda nibashimira mwiriro, bucya mu gitondo yongera kukubaza, byaba na ngombwa ukabaza uwo mwararanye ngo harya twarariye iki. Guhugura umuntu ugakoresha amagambo yo kumusesereza, usa n'umuhamagara hari ngo aze mu kibuga,
ntago aka kanya ndireza mpfa, ntago ndi bebe bakandira bahasererake, uko biri kose nubwo naba ndinjije muri atatu yanjye nayo nize nabi, ntago ndi umuswa utazi gutandukanya umuntu ntutse. Samu aho kugira ngo umuntu azagutuka ari guseka akubwire ngo gapfa utabyaye ari guseka, azarakara bikwereke ko ugututse aseka n'ugututse arakaye bose ni kimwe, bagututse kuko ijambo ryabo ryatuye. Reka musubize mu ijambo rimwe rivuga ngo inama ze nazigumanire zigirira umumaro urugo rwe. Umukobwa wari ugiye kumbenga kubera ko nataye ekiribure kuri kamera cyangwa kuri social media, ambenge etaje nari ntangiye kuzamura ihagarare, imishinga nari ndimo istopingire aho ngaho. Ntago ari ubwa mbere Pascal ankoraho ikiganiro, abantu baraza kubyibuka. Hari n'ikindi mwakoze asoza avuga ko nubwo ingurube ari indya byose ariko itarya igikeri. Ni showbiz gufata kamera ukazana ibya Izayi ukagarura ibintu. Qu'est-ce que c'est? Ubundi inshuti yawe kote imwe ibigizwe n'amafuti, indi kote ikaba igizwe n'ibibi. Pascal ntekereza ko uru rufunguzo abaye atararufataho Imana impane, ariko urw'inzu ye ntago nduzi. Afite umugore, yego nyine nibyo ndiho nkubwire, ntago nduzi. yego aho mbika arahazi, ubwo aheruka iwanjye ibyo ntunze arabizi, ariko ubwo adaherukayo ibyo ntunze ntabyazi. Ibyiyongereyeho cyangwa ibyasohotse, shobora kuba nzi ndyama ku gitanda uyu munsi nkaba ndi kuryama ku mukeka gusa. Banyarwanda, bakristo, bakunzi bacu mudukurikirana muri hirya y'imbibi z'igihugu, nta muntu uzi undi, kandi aka kantu bakubahe. hari umuntu ufite utuntu akuziho. Samu ntago tugiye muri deba y'impaka kuko naje kumusubiza, nta nubwo ndi hano kwisobanura ngo mbe umwere. Nanyuze ngo uravuze ati nimba hari ibyo azi nabivuga. Oya, none si ibindi byo nayo nabimutumye. N'ubundi ntekereza ko ari buze kureba ko naba namusubije, natuza umutima. Ni pasiteri, ngenda umuvugabutumwa, ntago nahangara amavuta ye. Ikosa nakoze nuko wamugejeje iwawe. Ndaryumva. Samu hari igihe abantu batuma umuntu yavuga, ariko uko kunshimashima ngo nze kuko muzi ko ntajya nihanganira ubusutwa, ntago nje. Nagize umugisha mu minsi yashize, nta n'icyumweru kirashira ngira umugisha Imana insobanurira uwo ndiwe. Yego, uwo ndiwe rero ntago ari uwo gusubirikanya na Pascal. Andusha abasabu benshi, andusha iyo titre, andusha urugo kuko ni papa w'abana, ari kumwe n'umugore. Aka kanya aje akavuga ati Theogene urugo rwaramunaniye, ni ukuri yaba avuze, kuko ugukubitisha igihari yubahwe. Ahubwo tujye tumenya ngo ese niwirukankana umugabo mugenzi wawe bikaba ngombwa ko nawe aguhindukirana kuko kaji wamugarura. Ufite izo mbaraga zo Samu hari ijambo nkoresheje, urwego ndiho aka kanya ntago runyemerera. Si wifatira icyo ushaka ukinywera. Yego, none se ntiwemerewe kwinjira mu kabari ushaka cyane. Uyu munsi rero ndi hano ku rugendo online,
ntago ndi tayari kujya kunywera mu kabare ka Pascal. Pascal ariko nta kabaragiye nyine ubwo nkoresheje yego isigamigani. Ntago ndi kuri level yo guterana na Pascal amagambo, ko niba umuntu yifashe agakoresha amagambo aremereye kuriya ngo ari kunkebura, Pascal uru rufunguzo araruzi, niyo ntamwitaba yarazaga agakomanga nkamenya ko ari uje kundeba, ko nawe nabaga nahanye nawe misiyo ngakingura. Kabone niyo haba hari ikibazo cy'amafaranga, ko abantu bakundana baba bafite umugabo mugenzi wawe ashobora kukubwira ikibazo ukamwumva ukamubwira uti akira genda hanaha ntugire ikibazo kuko umwizeye, sibyo? Rero ufite ibyo yanga, ufite ibyo arya, agira n'ibyo yanga. Mu minsi ishize murabizi ko cano yanjye bayisibye. Yego. Imana yaguhaye indi. Umukozi baramushuka barayisiba, ndabimenya ndaceceka. Ndavuga ni n'ubundi ni hahandi umwana w'umunyamugisha niyo atonse nyina arakura. Naraye nitaba telefone, umutwe wandiye bavuga bati Theogene uyu si mugenzi wawe. Yego twebwe hano ni showbiz, ariko ababyumvise babifashe nk'ukuri. Ariko ndaje nkwereke hano ko ari ibintu we yari yapanze ubwe ku giti cye. Tinyuka ngo baguce mu gihugu, bance mu gihugu se ndavumye. Barabona abantu muri kundeba, murabona ndareba nk'umuntu ufite umuvumo, ndareba nk'umuntu yatanze impamvu. Ariko ubu se iki gihugu giciyemo abantu buri wese ukoze ikidakwiye agacibwa mu gihugu. Avuga ko Imana yaguha amahirwe ya nyuma yo kwisubira. Wese Imana mbo rero kugira ngo mbone n'ibyo mvuga, amaze gukora ayo mabi yanyandikiye. Narindi mu ntara, ntago ejo niriwe i Kigali. Ntekereza ko uzi gusoma. Turabisomera abantu nta kibazo rwose. Arangije Pastor Claude nitaga umwanzi wanjye aramuhamagara, aramubwira ati nakwemeraga ariko ibintu wakoze kuri Nibishaka wamubeshyeye. Hanyuma arangije arasiba, ariko mu gusiba chat ye akira. Here kuri iyo cano hejuru izina rihari Ubugingo TV. Oya reba hano Imana irahari official. Yego. Soma ayo magambo ari hasi usome cyane bitakubabaza. Yego. Wowe ukora ibiganiro ariko nturengere. Turi mu buzima bwo muri media gusa. Rakoze. Ko n'ubutumwa yaguhaye. Ubwo rero yarazi ko ndi bumusubize kuko ntajya nihangana. None se ahubwo abantu ntibari buvuga ati impamvu utari gushaka kuvuga nuko uzi ko abitse byinshi byawe inshuti yakadasohoka yahita arekura. Nyine iyo umuntu avuze ngo nturengere ahubwo bibaza ko sibyo nawe uri mukuru deni turi rumva arakumenaguye, aragusebeje, aragushenye, aguteje abantu. Atekereza ko wenda utari buze kwihangana kuko nawe ugira umutima ubabara. Reka mvuge ngo thank you yakoze. Yego. Ntacyo mfite navugana nawe rwose. Ubundi ubutumwa yatanze bwo kuburira kugomba kugarukiraho wabwumvise. Nyine impamvu nta mana yamutumye. Cya kabiri yari afite icyo ashaka, harimo kunyangisha abantu, kwerekana ko navangiwe, kwerekana ko ndi umusazi nta bwenge ngira. Arangije nyine amaze kwiyumvisha ko byange bikunde ndi bumusubize nkavuga ibiri hejuru y'ibyo yavuze, anyandikira yiyegisikiza. Deni numve ko nta birenze, numve ko ntacyo bitwaye, ariko biragitwaye mu matwi y'ababyumvise.
urumva we yagiraga ati byibura wenda nanjye cano yanjye izamuke cyangwa se simbizi. Ikintu cyambabaje ntikigeze kinarebwa, nicyo kintu cyambabaje. ntabwo cyarebwe. None se harimo n'ikibazo cy'uko ngomba kukubaza, ngira ngo we yarabimbwiye ko yarabizi ko tuzakorana, ngo niduhura nzakubaze ukorera iyihe mana. Ngira ngo warabyumvishe mu kiganiro. Ukorera iyihe mana wa mugabo? Mana yanjye. Yahe? Yanjye. Imana yawe ntago ari imana isumba byose, ishobora byose, yaremye isi n'ijuru. Bakubwiye ko iyo yanjye ikora bingahe? Iyo yawe ishobora kuba isumba byose, ishobora byose, yitwa ndiho, ni rubasha, ni uwiteka, yubahwe. Niyo mana yawe? Niyo ukorera? Yego. Hari uwongereyeho kuko uri umukozi wa Satani? Abifitiye uburenganzira. Uwo bita Profete Gerard yakoze ati uwo mugabo akorera Satani 900%. Yakoze. Yagize neza. Uri umugozi wa Satani. Urega twubaha impano z'abantu. Yego. Niba ari ryo yerekwa afite kuri jewe, nukuri impano y'Imana irushaho kuyagura. Iryo yerekwa ntirizigere riva muri icyo cyerekezo, azahamaho ngaho iteka ryose. Ngo bahutse amavuta ya Profete Gerard. Profete Gerard nk'umushumba. Kumwubahuka ni ikindi. Ntawe nubahutse cyane ko nawe azavuga ko nguru umukozi wa Satani nta kintu afite cyo ku birangire yihoreye. Birangire yihoreye. Ibyo yamuvuzeho ko yavuze ko byamubabaje. None se si umuntu? Ni umuntu. Bishop ntago yarakwiriye kubabazwa n'abana b'ibitambambuga bavangiwe bakorera Satani. Yarakwiye kubarambikaho ibiganza agacyaha iyo myuka mibi iri kubakoresha. Ibi bintu ntago ushobora kuba wenda wabisabira imbabazi ko wubahutse amavuta y'abakuru? Nta mavuta ahari. N'amamesa. Nanga n'ubuto. Umuntu ufite amavuta muri iki kibuga ntago wapfa no kumutunga urutoki. Ntiyanaza hano. Nta n'umwanya wo gusubiza. Yawe ya Samu amavuta. Nugera ku mavuta ushiremo akandi kantu. Nta muntu ufite amavuta y'Uwiteka Imana ya Isaka na Yakobo wo kuza hano. Ubu ndebereye iki kibuga turimo abatumishi buzuyemo bose, ngira ngo ararume yafunguye amarembo, mutumishi wese abahari, nawe ngira ngo urabyibonera, nibo buzuyemo gusa. Nibo hano barimo hano. Ubu hano nta muntu n'umwe ufite amavuta urimo. Mukanya no wari uri kuvuga indimi nawe uri kubyumva hari Samu. Igisubizo ngusubije ndakigusubiza nkanjye. Nta muntu aka kanya ufite ibyo kurya by'abana b'Imana ngo ajye kugaburira imbwa, kabone nubwo zikenera ubuvungunyukira bwo ku meza yabashebuja. Social media mu ijambo ry'Imana yaratewe, yararwaye, harimo virusi iteye ubwoba. Wowe uri pasiteri, ugambaniye cano yanjye kuko ari wowe wampaye umukozi, barayisibye. Ukoze ikiganiro cya mbere ko n'igikeri ni ingurube itarya igikeri. Sankozeho ibiganiro bibiri. Wari wabona hari umwanya mfite? Umuvandimwe se aba ari umwe mu bagize uruhare mu gusibishiriza cano? Reka nkubwire Sam. Pasiteri. Reka nkubwire. Imana irahari. Mva nkubwire. Theogene aka kanya. Nivuguruje ku ijambo natangije. Naba ndi umusazi. Abo bazimu bavuga nabo mbafite. Biragoye ko aka kanya wambona nsubirikanya na Pascal. Bazi ko uramutinya. Ikintu cyavumbuye. Nta kibazo. Agarwa navumbuye ko aravuga ati umunyarwanda. Nta kibazo. Naramuka mvuze nawe akavuga wenda ninjye nabihomberamo. Umva nkubwire. Cano yarasibwe, mfungura indi Imana yiha umugisha, nongera kwa prayinga, ndashima Imana. Baguhaye monetization. Ndashimiye yego, ndashimira Imana abantu bankoreye subscribe. Nayo ni Niba ryabera. Ni Niba ryabera TV ni nayo basibye, ndongera nyifungura muri iryo zina no kuri iyo mail. Imana rero ibampera umugisha, abantu mwamfashe mu mugongo.
rero icyo kirahagije. Ndakora ikiganiro ndimo ndahaha nk'abandi, mwese mwaje kuri iri soko ari ubuzima bubazanye, ariko umwuka w'ishyari ni ibisanzwe mu barokore, ibyo nta gishya. Reka twibaze kubera iki ni ku isi nyine. Njye ndibaza ni gute umuntu uri kwiga kaminuza ajya kurwanya umwana uri muri garidiyene, kubera icyuma sabe 3,000 bigatuma umuntu arara ataryamye, umuntu akarara adasinzira. Niyo mpamvu rero ntafite umwanya wo gusubiza. Nese ubu ndajya gusubiza generali ndi umunyerondo ndi nkandi nta mpamvu. Nta rutugu rwakuze ngo rushombe ijosi. Ikintu cyo nshimye ni uko ushobora kuba wasenze Imana urayibwira ati oya ndabizi barimo barampamagara banosha oya kuko ndanagushima. Nabonye ari ikiganiro wakoze uruvuga ati evye na Mutesi sinshaka kuza no wapi nje ukuntu nteye niba nkuvuze bitewe n'ibituma mvuga nkakubwira ngo ibi birarangiye. Ubwo nje kuri njyewe niyo wampa miliyoni uti uyu muntu ndavuga uramenye stop. Inkuru zuriya mugore ko ari ama episode ko zigiye kuryoha, nababwira iki muryoherwe. Ariko mubo ziryohera ntago ndimo. Ibyo wavuze bifungiye aho cyangwa bisaba imbabazi? Ni kuriya nteye kuko ndabizi uyu munsi ndi mu kirere cy'ijambo ry'Imana. Ndimo ndumva umwuka mpamagarira, mpatwa n'umwuka kwinjira mu kirere cy'ubuhanuzi. Iyi mitego yanyu rero, umwe atega ke undi abashika undi atega utunogonogo ngongwemo, hoya ntago Theogene umutima n'umwuka biri kunyemerera gusubira mu matiko. Niyo mpamvu rero ntashaka gusubiza. Yego ntagire icyo bisubiza. Gira icyo ubwira Mutesi. Ijambo yubahwe. Yego ni inshuti yanjye. Yego namucyahanye uburakari n'ifuhe ryinshi ku bintu azi neza ko ariyo mitego akunda kugwamo, bamutega imibashikano y'amawuwa amakadadashinga kumwiyoberanyaho ngo baramusaba imbabazi ari imipanga iri aho ngaho idashinga. Nicyo cyankomerekeje kuko nzi neza ko iyo avuzwe nabi bingiraho ingaruka ndabizi. Niyo mpamvu simwanga mubanza afite sindimo sinzanabamo. Uramukunda se? Ndamukunda. Hari ukuntu utaba wanga umuntu ariko utanamukunda? Ndamukunda. Nawe arabizi n'aka kanya naho ari niyumva n'ibi bigana arabizi ko mubanza afite mu bantu bamubuza guhumeka, batuma ahumeka insigana karara ataryamye akitsa imitima. Ku rutonde rwanjye nkureho simari, ariko ikosa yakoze ni ryo gukingurira abafilisitiya bakaza kumwogosha, abizi ko atari ubwa mbere bamwogosha, atari ubwa kabiri, atari ubwa gatatu. Ayo ma episode buri mwaka buri kwezi bamusaba imbabazi, buri gihe bahora bamusaba imbabazi, bigahora iteka biteza saga. Nicyo cyambabaje, nta kindi kibazo mfitanye nawe. Kunkumiriwe ni uburenganzira bwe, kimwe nk'uko nanjye aho mbatahazi. Aho ni sawa cyane. Ubwo Imana ishobora kuba nimba ari Imana nimba ari umwuka wera wakuyoboye kuba utari bwongere kutikura. Oya n'ubundi ntago nari ndi gutikura. Niba nasesengura neza ibiganiro nakoze kuri we, nta hantu na hamwe nigeze nkoresha imvugo zo kumutocaringa cyangwa kumubabaza. No. Ubuhanuzi bwawe burakomeje? Ntago mbizi kuko singiye ubyiha. Gahunda niyo kubaka ubwami bw'Imana, ari nayo mpamvu abantu baze kwihangana. Barabizi ko umunwa ndawugira no gusubiza ndabizi. Iyi mitega abadayimoni barimo bantega bakoresha abonagaburiye, abona nahaye imfunguzo zaho mbabona, aboneretse ibanga ry'ubuzima bwanjye, ntayo nguyemo. Bihangane cano nubatse indi barasibye ndatuza. Umwanya uri buryo bantega abakobwa ndabimenya ndabasimbuka, umwe akampamagara kampuza n'undi, ibyo mbicamo nagiye ntegwa imitego myinshi. Uyu munsi rero nindi mwateze Uwiteka yinsimbutse mu izina rya Yesu. Yego uramubwira iki inshuti yawe yakadasohoka umusangirangendo wawe wagucyashye binyuze mu kiganiro?
niyubahwe. nawe uramukunda se? Ntago mwangerega njyewe akantu ko kubutamwanga ko ndakumva. Ariko ntago mwanga ahubwo ntago nzi ukuntu abantu bateye. Njyewe mu bintu bundi bingiraho ingaruka Theogene ndisanzura nkarengera. Ntekereza abantu bamukurikirana baraza kubona ubuhanuzi, umugabo ukunda kuvuga ubayo kuri cano ye uvuga acecetse. Baraza kubona ikiganiro twakoze turiwe twamusuye i Kanombe arimo anyiyama ko Imana yamubwiye kutazongera kwinjiza abantu iwanjye, ko bafite gahunda yo kundoga bakaba banangirirana nabi. Ubwo rero Imana ishimwe ko ubwo buhanuzi buri kuri cano ye, njye nanze no kucyeditinga nanga kukizana iwanjye. Uyu munsi rero no wapi. Yego reka ngushimire ku mwanya uduhaye, ariko nanone wambwiye ati ubu ngubu guhera ubu ntago ndongera kuza mu matiko. Nta mwanya nifitiye rega. Akonze ko abantu bakikuvuga ubu uzaborohera. None se Sam, utekereza ko mumbuze icyo musubiza? Atinya nyine nibishaka uzi. Uriya mugabo aragufite, mwaragendanye arakuzi. Okay, nta kibazo. Ubu wibeshye ukamusubiza. Edacana kamera. Yayicana. Kandi nago rega, ariko sinzi uburyo murimo mumbona. Watuje disi wakonje. Kibazo nuko umuntu iyo yavuzwe n'umuntu ukuzi nyine ntabwo ntago ariyo mpamvu Sam. Uriya umuntu akuvuze rimwe ati ni showbiz, kagaruka inshuro ya kabiri uze kumfasha icyo kiganiro cya mbere yambaye umupira w'umuhondo numva mwari kuri fawe. Sinjya nibagirwa buriya ndakurikirana kuko ukire kuri kiganiro mpita mbona notification mu basabugira mbamo. Ejo mukirekura Jerry yagishize premier narabirebaga mba mbakurikirana. Naranasetse rwose. Urumva? Hari impamvu byaragutunguye. Niba abantu reka mbabwira akantu, abantu turi kubwira n'abahanga. Yego. Wikora ikosa ryo kwangisha umuntu abantu umusebya ngo uri muri shops. Ntago ari byo. Iwanjye arahaza. Uko nabimubajije yambwiye ngo iki? Ntago mbizi. Yarakubwiye bwa mbere reka ibyo bintu. Ariko reka mbabaza. Ubundi uretse gato. Ntago nshaka kuvuga. Ntiwabibonye ko ntabishaka? Uri kwimana amakuru. Ntago mbishaka. Uyu munsi turiho tuvugana. Turi kumvikana. Cano yanjye yarasibwe. Ndaziba ndaceceka. Sibyo? Mukora ikiganiro kuri fawe. Ndaceceka. Sibyo? Ejo mukora ikindi. Ndaceceka. Bajya kwa Kimanuka. Ndaceceka. N'uyu munsi rero ndi mu mwuka wo guceceka. Uzavuga ryari? Nta mwanya mfite. Mureke umuntu w'abandi Imana iriho official, abamaga 1000 bakimumpere, abanyishuriraga inzu bayimwishyurire, abanguriraga internet bayimwihere. Nibishaka Theogene ndimo ndinjiraho Imana yavuganye nanjye. Ko umuntu wese agira umugisha we. Niyo waza ukansebya ijana ibyanema na gaheta, uw'Imana yasuye ikamubwira ngo uku kwezi kwa Nibishaka ngutegetse ko ari wowe uri bukwishyure. Mari Imana yari gutumyeho umuntu guhaye amahirwe ya nyuma. Yakumaze iki? Yo kugarukiraho. Ariko ngarukira aha mu byahise. Buriya rero nuko ari inkuru ushaka gusubiza umuntu iyo yaturutse. Ngo n'ukuntu ngo nagusuye ngo nkwirukaho ngufunzwe najyeyo nanjye mwirukeho. Ikindi ngo waraserebuye ari mu rukiko. Jewe babwira ariko virusi irimo hano.
ubwo ni muri ararume. reka ko nsige nk'ababwiye Nepo w'umusaraba TV sibyo niwe muntu twakoranye kugeza mfunzwe siko biri niko biri. mwigeze se mfungurwa mwongera kumbona ku musaraba? ibyo wamwituye nabyo nyine ndakubajije wigeze umbona? ntabwo wigeze ujyayo. kubera iki? sinagiye gushimira kuri Zaburi hanyuma se abasibo basigaranye dore ukuntu rero ikibuga kimeze Samu, ari nayo mpamvu nashaka gusubiza. Bimwe biragenda no kwa Nepo ngo pa, bikava kwa Nepo bigaca inyuma ya Ararume aho dukorera ibiganiro, no kwa Pasikari ngo pa. Pasikari nawe akaza no kwa Theo ngo pa. Sinshobora, ndi mukuru maze gukura, sibyo? Bampa umukozi, urumva? Bampa umukozi ari bo bamundangiye kuko ibyawe tubisimbiza. Barahindukira baramukoresha ansibira cano. Uyu munsi bamurangiye kwa Yongwe niho ari. Umwana witwa Mugisha, Imana imuha umugisha, niwe wayimfunguriye nta n'igihumbi muri iryo joro, niwe wayimfunguriye. Yes. Umugisha ni n'umugisha ku bantu benshi. Pasi bimubabaje arampiningira, kubera ko rero ntagikunda kuza muri Ararume kubera ibintu bihabera, ngira ngo wowe ujye ubibona. Sinigeze menya n'ibyuko iby'amacana aba yasibye, reka sigaye impunga amati. Nyine ubwo mba ngira ngo nkwereke ko nta mwanya wo gusubiza. N'iki kiganiro mbanje kugikora kugira ngo ngiye mbaransinge, kuko urumva pini yo muri 2023 niyo nakoresheje. Ubu se muragira ngo nsubize iki? Theo narwanijwe kera, nicirwa kurwara nk'inda, ndaceceka, mfiramo imbere ndaceceka. Natumwe habakobwa ngo mbasengere babona amafoto, ndaceceka. Ntumwa habagore, ndaceceka. Narwanye intambara na n'uyu munsi, ariko impamvu suko nyiyobewe. Icyo rero bashaka narakibimba, sibyo? Turi kumvikana? Ndakumva cyane. Nagize umugisha, nagize umugisha nyuma y'ibyo byago byose. Nagize umugisha Samu, rumva? Abantu barabona uko nambaye, nje ntago njya mfobya iby'Imana yakoze, ndabifiringa. Naratetse mpamagara abana babo n'abanjye ndabahuza, dushima Imana, ariko ntacyo byamaze. Uhongera umwanzi rero amaribye. Je ntago rero ndi Mutesi, nta ndabo mfite, nta mifuka y'imiceri mfite. Ubu se nkora iki? Ntago nagaragaye njyana amaturo ko bansuye kuri gereza, uze nzakora iki? Ariko uhaye umuntu amafaranga ngo wayavumye kandi ati ndayarya, hanyuma nsoreze kuraka. Uze kunyereka ibyo bintu uretse gato, uze kunyerekanira akantu avuga ati ngewe narayafashe amashanyarazi aramfata, yerekana ahantu hakebye habamo iki. Akira mikoro yawe. Aba mwiki yaboneka abwira abantu haba mwiki. Kayice iva mu kanwa ka nyirayo kandi akarenze umunwa karushihamagara. Aho hantu hakase ngo mubaze mushiki wanjye, mumbariza abantu muri Kumanira hari TV, umubaze ngo ako kaboko gakase harimo iyihe mitsindo. Ni umuntu wari umuhaye amafaranga aroze kugeza aho ngaho buretse amashanyarazi. Hanyuma ni gutujya gufata ibyo umuntu yavumye kandi wabibonye. Inzara nimbi kubera ko gusenga bibaho.